Mana ni nziza ibihe byose kandi mu byose Mana ni nziza niyo kamere yayo Amaboko Mana ni nziza ibihe byose kandi mu byose Mana ni nziza niyo kamere yayo Mana ni nziza tugeze muri gahunda yo kuramya ariko mu kanya bakira abashyitsi tudahari kandi natwe dufite amatsiko yo kumenya abashyitsi badusuye batugemereye batubabariye bakihangana abashyitsi bari mu iteraniro batari abadivantisiti bazamuye ibiganza natwe tukabishimira tukabakira natwe niba barimo bazamura ibiganza bagira ngo bicare hamwe ariko nta kundi barimo reka twongere kuko ari abashyitsi beza twongere tubakire mu izina ryiza rya Yesu tubakire mu izina rya Yesu Imana ibahe umugisha amen amen niwe bagomba kuyivuga ariko nibyo ntibayizi n'icyo Imana ibahe umugisha natwe muri gahunda yo kuramya dushaka kubereka abashyitsi turi kumwe nabo turi hamwe n'amakorali abiri ikorali ubuzima bushya rw'itorero rya Nyabagendwa A bose bahagarara ubuzima bushya ikorali ubuzima bushya korali iturutse kuri Nyabagendwa A turi hamwe na korali abagenzi yaturutse ku itorero ry'i Karama abo ni bahaguruke ikorali abagenzi yaturutse ku ituro ry'i Karambi tubakire ibiki tubakire mu izina rya Yesu amena n'abadiyakoni bane buri wese arakira amaturo yo ku ituro ry'iwabo nabo ntibahaguruke turebe aho baba baba bariya baricaranye abadiyakoni bane uriya mumama muri Karambi uriya Maraga nyabagendwa A namuri nawe kuri byo jake nawe nyabagendwa B nawe tubakire mu izina rya Yesu tubakire mu izina rya Yesu Imana ibahe umugisha amen aho imbere muri gahunda njye muvugana nitwa Ezekiyeri musabyifura umuyobozi w'intara y'ubutumwa yanjye wungurikiye umuyobozi wa mifemo ku itorero rya Nyabagendwa A yitwa Inkamishya akaba ari we urasoma isomo akanasenga hakurya hari undi mumama uturuka i Karambi yitwa Konsiliya bityo nta nubwo babazi isantere yari imaze kuba nini bo yitwa Konsiliya aturutse i Karambi niwe uradufasha mu kwakira amaturo ku ruhande hariya turi kumwe na pasoro Butera Samuel umusaza mwiza udufasha muri iyi ntara wanayoboye iyi ntara reka mbasabe bahaguruke tubakire turabakira dute turabakire mu izina rya Yesu Imana ibahe umugisha amen hari abandi bashyitsi babiri nasize muri kubareba murabazi ni abashyitsi rwose ni abashyitsi uyu mupasoro wadufashije mu byinshi byinshi byo ku isabato reka musabe ahaguke kuko hari undi murimo ndamusaba gukora ntashobora kandi abantu bamuzi urabona ko muri abashyitsi ni bake rwose uyu ni we perezida wa fidi yacu ni nde wamenya amazina nta ni ba bandi baho mwahuriye ni we perezida w'ifidi yacu yitwa pasitoro Karasira Gerard ni we uyoboye ifidi yacu zero ry'imana riri rwose mba muramusabye guhaguruka tugiye kumwakira ariko nawe hari undi mushyitsi yazanye ntazi niwe uramutwakirira niwe uramuturangira hanyuma tumwakire reka tubanze tumwakire ni n'ubuzi bwinshi turamwakire mu izina rya Yesu Imana ibahe umugisha amen
abundi mushitsi yazanye ntabwo ari hano muri gahunda reka tubasabe turangire bari abashyitsi banjye Yesu ashimwe ntabwo uzi niba ari ikinyarwanda yakoresheje cyo kuvuga ko atamuzi cyangwa niba ari ukwiyobagiza kuko mubyihorere bitarangaza abantu basabye kwakira abashyitsi yazanye nari ntekereje ko ari bituri kumwe muri gahunda naho buri wasabye niwo twari twicaranye ukamesa nk'abagarari ni madamu buriya rero umuntu nakuzira mu rugo ukazanye uwo mudamu atari umunyangeso biba bisobanuye agaciro gakomeye yitwa Olive none mwafasha kumwakira murakoze cyane sinzi niba hari ikindi ikindi mu kanya hari kundi namusaba n'abahaguruke kandi abazimuba iyo hirya ngira ngo bakorere kandi abantu bazi uyu mugabo ni umuntu umwe gusa niwo kuba umushyitsi cyane yitwa Tuyisenge Celestin arahabwa umwanya uhagije wo kubibwira mu mbinye ariko njye turaziranye tuziranye n'abagibyumba twari duturanye none nayo imana yashimye ko uyu munsi aba ari aha ngaha kuri santire nyabagendwa turamwakira dute turamwakira mu izina rya Yesu imana iduhane umugisha amen yewe ba mu kanya babashimiye uburyo mwakoze reka mbireho rimwe ntarama yanjye w'ukwezi kw'ibirundo mwakoze ibikomeye n'ubwa mbere nabona agatoro mu birundo yose arenga kurusijana intara zose nayoboye n'ubwa mbere nabona nyobora intara mu birundo bose bakarenza kurusijana byarabayeho muri iyi ntara intego nabahaye mwagiye mwiyongera hizanyu nazo mukazirenza mwarakoze cyane byatumye tugira purusa 137 z'ibirundo ntabwo ari izisanzwe ahubwo ni iz'ibirundo buriya ni nyinshi cyane mwarakoze rero intara yacu mwahagaritse ku mwanya mwiza icyo nasabye perezida aratubwira ni ukubashimira nicyo muravuga mu kanya nawe urabashimira wumva ijwi ryawe utajyamo ni ibyanjye namwe mubashimire mwana wa umugisha reka dukurikirane gahunda tuzategura